Amazi yari yabuze, niyo mpamvu twakuzindukiye. Ni abanyavunje. Nta kibazo. Abantu bose bamaze kumenyera ko utagira ibiceri byo kugura, kandi ngenda utari nazanye nayo igomba kungana. Iyi ni yande? Ntabyo kuvunjisha nakoze rwose. N'ubu umwanda wakurenze, hari abantu uri kudukorera ku mabara asa nabi. Ese buriya nk'unkurizaho karaterete dore. Dukoropere se. Akira mvomera nanjye. Wowe utanyavunje? Oya, amagufashe da. Bavumye tugataha. Wenda naho nanjye. Bavumye tugataha. Rero ningaruka uzarukunda nzizanye. Ariko uranga. Si ubwo wakabijana n'aka tukabijana. Kuza nusuhuza abantu. Navuze ahubwo sinzi icyo wakora. Ariko burana hano umwanda uri aha ngaha rwose ntabwo ari byo. None wagafasha. Bite se mu rugo baraho? Akuse udafite umwana umwe nuramukurikiza? Niwe wawundi. Namwe nimukurikize nimureke ubwo bugugu da. Mvomera nanjye. None se simwe mwabipanze ku bushake nimukurikize umwana. Ni ugukabya. Byose ni Imana ibikora rero. Umukurikize rwose. Umugabo wawe harya acyakorera mu ntara cyangwa asigaye yarazina? Ntagikorera sha. Siko nzi ko bamugaruye inaha. Ibaze byiza. Ni ukumubona muri weekend gusa wa gatanu. Nibwo mubona nyine. Mbese harya ukeye mbwira. Kana hari umwana wari waraje iwanyu muri vakansi. Umwana mufite mu twana cyangwa? Umubyara wanjye. Yasubiyeyo? Yarataye. Uriya mwana ko mudasa. Nabasha ntabwo. Nta sano mufitanye. Ubundi asa na nyina cyangwa ari bo bari muri umuntu wawe bose nta muntu ubona rwose atari uwanyu pe. Ese ubundi twagombaga gusa wenda asa na nyina cyangwa asa na aho ni umuryango wanyu ko musa mwese. Uriya mwana si uwanyu. Ese ubwo ni Utwo nabyibajijeho. Ego ba ugira umwanya Ni ukuri nabyibajijeho pe. Ugira igihe pe. Ni ukuri ego ibaze. Haku disi hari ikintu ejo twarahuye mu muhanda nshaka kukubaza ariko mbona urahuze cyane. Umubyara wawe hari umubyara wawe undi warungu Wa muntu mukorana baba bamutegereje hano. Umubyara wawe bamwe bakure mu bukwe muri sale y'ubukwe ari i Kanombe. Wowe uretse ndaje ngarure. Umva ngo agiye kudivorce ngo urugo rwaramunaniye. Ese kandi wabimenye ute? Mana cyakoze umukobwa ungana kuri urugo rumunanira gute we? Kemera ubundi si yabireka niba abona yuko urugo rwa atazarushobora yabirekana. Ariko se we reka nanjye nkubaze niko bwiza ibyo bibazo umbaza hari ikintu ntari gusobanukirwa waba usigaye ukora mu itangazamakuru? Buretse gatoya maze nibarize umugore hano ikwe ukora mu itangazamakuru, ukora mu ibarurishamibare cyangwa usigaye ukora mu iperereza? Ibibazo byose uri kumbaza urabijyana ni hehe ujyana raporo? Ninde uhereza raporo? Sinzi ibyo muri. Rero nakwibariza nta n'umuntu rwose njye nabibwira pe kuko nari mfite amatsiko. None se nta bantu ubona hano bumvaga ibyo tuvuga? Ibintu wambazaga ni ibintu binyerekeyeho bireba ubuzima bwanjye niki byakunguye? Ibibazo uri kumbaza. Oya bansubize bigendera urabanza umbwira ahantu ujyana raporo y'ibibazo byose. Ibibazo byose uramaze bireba ubuzima bwawe. Hari icyo byakunguye? Hari ubwenge byakunguye? Hari icyo bifasha abandi baturage? Humura nta n'umuntu rwose najya kubibwira ni ukukwibariza igihe cyanjye watanze urakigaruka umbaza ubusa. Soni injira mu buzima bwanjye, injira mu buzima bw'umuntu umubaza ibintu bitagize icyo bikongerera ushaka iki? Akundi mwagenda mukaza ku nderura ikibido cyawe nanjye mukaza ku kandi ugabanye ubufaranga nanjye baza kubikemura ariko niko byatangiye twitahire byose. None se uburambaza ibibazo nk'ibyo ntabwo wabonaga abantu bavoma aha ngaha? Bahera undi nise mu Ruhane utihanganiye gatoya abagore nk'aba ngaba rwose nagira ngo mvuge ko nturi inshuti yanjye. Nta nicyo bimariye abandi. Mwigendere ngo mubihorere. Ndabona tutabivamo se ko bagiye Ibyo bintu nibyo bituma. abantu badatera imbere, kuko batinda mu bintu bidafite akamaro. You.